Aha, nongeye kuguhereza ikaza hano kuri Stash TV. Nizere ko ukomeje kumera fresh sana cyane. Nge uguhereje ikaze amazina yanjye nk'ibisanzwe banyita Simba Only. Nabanje hano kugira ngo nkugezeho amwe mu makuru abarimo aragenda avugwa kuri iyi mihanda cyangwa se amwe mu makuru abarimo aragenda avugwa cyane kabisa. Gatanu kuri gatanu. Nk'ibisanzwe rero ibisanzwe mbanje na nkugezaho amakuru agiye atandukanye mubwira ngo rero niwe ari bwo bwa mbere warukigera hano kuri icano kora subscribe ubundi bwo ubundi tujye tugenda twibanira mu nkuru zacu zigiye zitandukanye cyangwa se mu makuru agiye agezweho abarimo aragenda avugwa ku isi hose kabisa nyemera rero nongere nguhereze ikaza hano kuri Stash TV mubwira ngo kora subscribe niwe ari bwo warukigera hano kuri ino cano ushobora no kunyurukira ku zindi mbuga zacu tugenda dukoresha aho kuri Instagram amazina yanjye banyita Simba Only, Facebook page naho niyo mazina yanjye nkoresha ni Simba Only, ndetse no kuzindi mbuga zose zigiye zitandukanye cyangwa se zindi zitandukanye niyo mazina ngenda nkoresha gatanu kuri gatanu kabisa. Nakubwira ngo ushobora no kubanyandikira kuri WhatsApp cyangwa se ukamamagara cyangwa se ukamereza igitekerezo cyawe kuri iyo nimero ibiri hasi kabisa muri content kugira ngo murabibona ko tuba twagiye tubyandikamo. Ushobora rero kunyarukira kuri iyo nimero ukamamagara cyangwa se ukanyandikira ukaba wamereza igitekerezo cyawe. Nkubwira ngo gukora subscribe cyane ni umusanzu ukomeye cyane kuri wowe kandi ni inkunga ikomeye cyane. So amakuru rero anzimbiye cyangwa se amakuru anzanye kuri iki gicamunsi nje kubabwira amwe mu makuru arimo aragenda avugwa ku gitaramo gitegerejwe ku itariki 16 z'ukwezi kwa munani kizaberamo abantu benshi bagiye batandukanye. So rero nakubwira ngo kuri izi tariki 16 z'ukwezi kwa munani ntuzabucikwa. So nakubwira ngo rero iki ni igitaramo cyiswe African Giant Festival, kikaba ari igitaramo kizaba kirimo ibyamamare byinshi bigiye bitandukanye. Hazaba harimo umunyarwanda umwe rukumbi ariwe Bruce Melody, ndetse n'umunyatanzania Diamond Platnumz. Aba bombi akaba aribo tugiye kugarukaho, ariko ntibivuze ko ari bo bonyine bazaba ari muri iki gitaramo, kuko harimo abahanzi benshi bagiye batandukanye ba Banaboy, hari abahanzi benshi bagiye batandukanye. Gusa uno munsi tukaba tugiye kugaruka ku musore wacu bita Itahi wacu Bruce Melody, ndetse n'uwo bita Diamond Platnumz. Uyu akaba ari umwe mu bagabo bayoboye umuziki w'aka karere cyangwa se umuziki wa East Africa. So amwe rero mu makuru ahari arimo aragenda avugwa kuri iyi mihanda cyangwa se amwe mu makuru ahari yizewe nuko uwo bita Bruce Melody yamaje gukubitwa agera kuri miliyoni 30 cyangwa se yamajije gukacikwa agera kuri miliyoni 30 kugira ngo azabe aperforminga muri iki gitaramo kiri buze kuba ku itariki 16 z'ukwezi kwa munani. Iki gitaramo kikaba kizabera muri Kigali Arena. So nakubwira ngo rero ushobora rwose kuba wagura amatike cyane, yuko nahuzemo na yuko n'amatike bamwe batangiye kuvuga yuko yatangiye gushira hasigaye makeya. So ushobora rero nawe kuba wagura itike yawe rero kugira ngo utazaba utangwa kuba wagera muri iki gitaramo. So tugarutse rero kuri uyu musore wacu Bruce Melody, amwe mu makuru nari nkubwiye ni uko yahawe agera kuri miliyoni 30 kugira ngo azabe aperforminga muri iki gitaramo. So uyu musore bita Bruce Melody navuga ngo ni achievement cyane akoze kuba yaba ari we munyarwanda ugaragara muri iki gitaramo gikomeye cyane. Navuga yuko no mu bitaramo byagiye biba mu Rwanda iki nicyo gitaramo navuga ngo gikomeye, navuga yuko kiri hejuru cyane. Iki kikaba ari nacyo gitaramo kizapafumingamo umunyarwanda umwe rukumbi ariwe Bruce Melody, kugira ngo no mu biganiro nagiye mbagezaho hasi wagenda ubibona. Nahoze mbabwira yuko kuri ubu ngubu bita Bruce Melody n'uhetse umuziki w'abanyarwanda, kuko ibi mbivuga mbihereye kuki nahoze mbagezeho korabo zagiye zikorwa hano muri East Africa n'abahanzi b'abanyarwanda. So ubona rero yuko umusore bita Bruce Melody niwe muhanzi navuga yuko agaragara muri korabo nyinshi cyane, kandi akaba ari nawe muri ugaragara muri korabo zisa nk'izakunye cyangwa se zakunzwe n'abanyarwanda ndetse no mu bihugu byo hanze. So uyu musore rero bita Bruce Melody navuga ngo ni achievement akoze ikomeye cyane, iri no ku rwego rwo hejuru. Navuga yuko ari amafaranga bamuhaye ugereranyije n'ibindi bitaramo bisanzwe bibera mu Rwanda, navuga yuko ari amafaranga menshi, navuga yuko ari amafaranga menshi, kuko ntekereza yuko ibindi bitaramo bisanzwe biba uyu musore
usanga bamuhaye miliyoni 10 miliyoni 5 gusa navuga ngo kubagiye gukora igitaramo nk'iki ngiki bakamuhereza amafaranga agera kuri miliyoni 30 navuga yuko ari ibintu byiza cyane ubona ko ari umwe mu basore bahawe agaciro gakomeye cyane so uyu musore bita Bruce Melody nahoze mbona navuga yuko agiye no gusohora indirimbo hanze yise agati yakaba ari indirimbo yakoreye muri 155 AM akaba ari management y'uwo bita Coach Gaeri so iyi ndirimbo rero Bruce Melody nabonye yamaje gushyira hanze na audio yayo ikaba ari indirimbo nk'ibisanzwe yakozwe na Element nawe uri muri 155 AM so navuga ngo rero ni ibintu byiza cyane navuga kabisa ngo uyu musore bita Bruce Melody akomeze gutera imbere cyane yuko ibikorwa byakora uvuna yuko kabisa biryohera abanyarwanda so ni ibintu byiza cyane rero so dukomereje rero kuri uyu musore wundi nawe nawundi bamwita Diamond Platnumz aka Gapfizi uyu nawe rero numwe mu basore bategerejwe n'imbaga nyamwinshi hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda uyu mugabo kabisa navuga ngo uruca abana navuga yuko umuziki wo muri East Africa na bintu byo kunyura hirya ngo ngiye kuvuga ngo ba Rick Bang ngiye kuvuga ngo bandi navuga ngo ba Harmonize navuga ngo uyu mugabo ni wuyoboye uyu muziki wa East Africa cyangwa se umuziki wo muri aka karere so nakubwira ngo ibare bwo warukigera hano kuri iyi channel kora subscribe kugira ngo uzagenda urusho kugenda yibonera n'izindi nkuru zacu zigiye zitandukanye cyane ko tukugezaho amakuru abari maragenda avugwa ku isi hose navuga ngo ibitekerezo byanyu ni ingenzi kandi tubihereza agaciro kandi tukanabyoha so nari nkikubwira rero kuri uyu musore bita Diamond Platnumz utegerejwe hano I Kigali kuri itariki 16 kabisa z'uku kwezi kwa munani navuga ngo numwe mu basore bategerejwe cyane ngira ngo mwagiye mubibona mu minsi yashize Easter Gold niyo yari yagerageje gutegura igitaramo iza gutumiramo uyu mugabo gusa uyu mugabo yaje kuba babwira yuko kubera kutaba serious kwabo no kutaba seriye mu byo yakoranye amasezerano ni East African Gold Diamond yababwiye yuko adashobora kuba yagaragara mu Rwanda gusa uyu mugabo benshi bamukurikirana ku mbuga nkoranyambaga yahise ababwira yuko next ashobora kuzagaruka mu Rwanda so nyuma rero y'imyaka 4 uyu mugabo ategerejwe mu gihugu cy'u Rwanda navuga ngo arongeragarutse kandi byibuze ubona yuko hari icyo agiye kugarukana kuko navuga ngo nyuma y'imyaka 4 ataza mu Rwanda uyu mugabo akoze indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye akoze amahita agiye atandukanye nahoze mbona n'umusore bita Jux bakoranye indirimbo bita Enjoy amushimira cyane yuko uyu musore nahoze mbona nikomanga ku gatuza avuga ati indirimbo yanjye ni imwe mu ndirimbo ziri kurebwa kuko nakubwira yuko iyi ndirimbo bita Enjoy navuga yuko ni indirimbo imaje kurebwa n'abarenga biliyoni cyangwa se imaje gukoresha imaje nuvuga ngo views zose imaje uziteranyije ku rubuga rwa TikTok ndetse no kuzindi mbuga zigiye zitandukanye imajije kwifashishwa n'abantu imajije kugira views zirenga biliyoni so urumva rero ko uyu mugabo navuga yuko arimo aragenda ahereza hiti abandi banyatanzania cyangwa se abandi bantu bagenda bamusaba collab navuga yuko uno mugabo yanakoranye collab n'umunyarwanda ari we Mugisha Benjamin cyangwa se The Ben navuga yuko n'indirimbo bakoranye bita Why nakabuza indirimbo rwose agomba no kuza kuba ayiperforminga kabisa muri Kigali arena kuri uyu wa gatandatu nahoze mbona rero uyu mugabo kabisa Platnumz yanabishyize ku mbuga nkoranyambaga zivuga ati Simba in Rwanda avuga ati Simba in Kigali so uyu mugabo rero navuga ngo ategerejwe na benshi nakubwira ngo agakoti kawe gahanagure agakwituka ngo gahanagure uzi kuburi ready kabisa hano muri Kigali arena uza kuba wihera ijisho ibi byamamare bigiye bitandukanye gatanu kuri gatanu kabisa nakubwira ngo warukomeje gukurikirana amakuru agiye atandukanye y'imyidagaduro cyangwa se amakuru y'ibyamamare hano kuri Stash TV nakubwira ngo niba aribwo warukigera hano kora subscribe kugira ngo uzagende urushundo kugenda wibonera inkuru zacu zigiye zitandukanye gatanu kuri gatanu nkuko natangiye mbikubwira haruguru kuri Instagram amazina yanjye banyita Simba Only kuri TikTok ni Simba Only Facebook page yanjye naho ni Simba Only ku rubuga rwa 3D naho amazina yanjye ni Simba Only WhatsApp naho ushobora kubanyirukiraho ukanyandikira ngabana na gushyira muri groupe tugenda tunyuzaho amakuru agiye atandukanye nimeranye ni 0727682 8 ubundi bwo rwose
kugezaho amakuru agiye atandukanye nkubwira ngo igitekerezo cyawe ni ingenzi kubwira ngo gukora subscribe mu musanzu w'ingenzi mu musanzu ubukomeye cyane ubuduhaye cyane yuko ibyo dukora iyo mwabikunze kabisa ntakabuza biba ari byiza cyane nongera rero kugushimira kabisa nana kugira ngo wakoze cyane kuba wakoze subscribe wakoze cyane kuba wa my views yawe ni ibintu by'agaciro gakomeye cyane so ndakwifuriza kugira umunsi mwiza nana kugira ngo niba utarumeze neza cyangwa se utameze neza no kwihangana cyane cyane ko kuri isi bibaho nago buryo cyose tuzahora tumeze neza nago tuzahora tumeze neza uyu munsi yumeze nabi hari benshi babameze neza so birashoboka yuko rero nawe umusibije cyangwa ejo nijo bone nawe ushobora kuba wamera neza cyane ugira umunsi rero mwiza ciao.